Nzamushakira nk'uwe murimo ra? Afite abana bakuru b'abanyonzi, abandi bakora ku cyuma, nta bushobozi bwo kumurangurira ibintu narigiye kuvuga babishobora. Ubwo rero umuntu yamurangurira iki? Ariko njyewe natanze igitekerezo, umuntu akamushingira nk'ahantu ha mitiyu, Rwema akava mu bugambo bwo kuri YouTube, akareka ibyo kujya avuga ubusa no kuvuga ntazi no kuvuga, avuga ibitepfu, ni umuntu nyine utazi kuvuga. So, nawe arimo araza akavuga kandi avuga ibitepfu mwuka byara. So mujye mumbabarira, hari igihe yewe rwose mba ntafite umwanya wo kugira ngo nsubizanye na buri muntu wese uzajya umvugaho, ariko nanjye ndagenda nkifatira twahirema runaka nka Rwema. Rwose biranambabaje cyane kuba namuvuga. Hari umuntu w'umusaza nagakwiye kwicara nkubaha, nkanamwubahira kuba afite abana b'abanyonzi bafasha Abanyarwanda kuri transportation, akagira n'abandi bakora ku cyuma gisya. Urumva ni ibintu twakwiye kumwubahira, ni ariko birambabaje cyane kuba naza ngafata umwanya nkatumbagira akalive kariho abantu 200 na bangahe kugira ngo nze mvuge kuri uyu musaza ngo ni Rwema uvuga ubusa. Birambabaza cyane, birambabaza cyane mwuka mwe, kandi nkeka ko nta muntu washimishwa no kujya kubona akabona papa we bamushyize ku ka YouTube, barimo baramubaza ibintu, akajya yivugira ibitepfu, avuga ubusa, ugasanga ngo ukagira ngo umupapa w'agasaza kavuga ngo imvugo z'abakoboyi. Ni ibintu bigayitse guys, kandi ni ukuri mwumve mu ndababaye. Aka gasaza karambabaje mu buryo bukomeye cyane. Mwabana mwe rwose bavuga kwa Rwema, mumbabarire, ntabwo nari mfite gahunda yo kuza ngo mvuge kuri Rwema. Ndimo ndasubiza ibyo Rwema yavuze. Umusaza usaziye ubusa, noneho ikinakwereka abavuga ameze nk'umuntu urimo urarandaranda. Urabona, yewe noneho Noneho n'ahantu nakuye igitekerezo cyo kuvuga ngo tumurangurire mitiyu, nabonye yaje no kuri YouTube channel iyo ngiyo yamvugagaho, azanye akantu k'agakarito ngo arimo aracuruza udukarito ngo 20,000 udukarito. Ndavuga nti uyu musaza tumukure kuri YouTube, tumuzane mu bindi. Ni ukuri kw'Imana, kandi cyaba ari ikintu cyiza cyane dukoze, kubera ko Mana nyagasani we, nagiye ndabivuga kenshi, ndababwira ni Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi bintu byo kugira ngo abantu bajye baza ku mbuga nkoranyambaga, kuri za YouTube, baze bavuga ukuntu basambanyijwe n'amadubu, basambanyijwe n'imisundwe, ngo basambanyijwe n'imiserebanya, nyamara si iby'i Rwanda. Ariko abantu baraza bakomeza kuvuga we gasukura tukana gasukura, ariko nakomezaga kugenda ngira abantu inama: gute mureka umuntu akaza kuri YouTube akavuga uburyo yasambanyijwe n'umuserebanya? Ibyo bintu kwanza murumva binabaho? Mwajya mubanza mukanatekereza. Iyo ni phénomène itazigera ibaho, ntabwo izigera ibaho. Kuva navuka, kuva najya mu ishuri, sinigeze numva umuntu ibintu bikururuka bisambanye, undi akaza ngo nasambanywe na madamu Samake. Abantu bose nzi bavuze nk'ibyo bintu barasaze. Muzarebe nk'uwitwa Nyamuhombeza, muribuka ibiganiro bya Nyamuhombeza yajyaga akora kera, avuga ngo ukuntu ngo yagiye ikuzimu n'ibiki byose. Hakaza n'undi mudamu witwaga ngo Alice, nawe ngo avuga ngo ukuntu yagiye ikuzimu. Nta muntu ushobora kuvuga nk'ibyo ngibyo ngo arambe, ngo agire ubuzima buzira umuze. Urasara, ukaba ikigoryi, ukaba igicucu. Niyo mpamvu guys mutagakwiye kujya Ibintu nyamabwira rimwe na rimwe nuko wenda muza mukavuga uti kubera ko Kasuku avuga byinshi, abantu bakanamukurikirana, agahita agira abantu bamukurikirana vuba vuba, bangirira ishyari mugani wa babandi. Mugende murebe nka Twitter yanjye. Njyewe nje kuri Twitter ejo bundi 2023, ariko maze kugera 43,000. Kubera iki? Utuntu tw'uducontent mba nkora. Ngenda umu content creator, ndagenda nka creating utuntu tuzima nyine turi mu bwenge, dufite na esthétique na éthique mu myandikire, nkagashyira hanze, ukabona nyine abantu baraza badukurikirana cyane. Ariko ugasanga abandi bantu bari aho ngaho nyine bahoraho, bahoraho, bahoraho gusa, bahoraho, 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 bahoraho. Nta muntu ubakunda, nta muntu wita ku bintu byabo. Niyo bavuga ibintu baba bavuga ari ibintu by'ubusurubuni n'ubucucu, mwuka byaramwica. Ngewe rwose nababwiye ngo sinje gutinda kuri no live, ariko navuze nti reka nze nkora aka live gatuma basi uyu musaza mugira inama ya nyayo, agende yicare akore aka devis gatoya katarengeje 500,000, akore ka devis gato katarengeje 500,000, akanyoherereze, murangurire mitiyu muri Nyabugogo, ariko ave kuri YouTube agereka kuvuga ubu teshwa n'ubutiku no kuvuga ibitamureba. Kamite mvaho jyewe.